ngaye kaze karirima yego kaba tesi urakoze cyane mu rwego rwo kwerekana kumenyekanisha ibikorwa by'abanyarwanda bo mu mahanga batuye mu mahanga baza kuinvestisa mu gihugu cyangwa se gushora imari mu gihugu cyabo u Rwanda twasuye iyi inzu Abu Shop tukaba twakiriwe na timu bamwe mu bagize timu ya Abu Shop barimo Kabatesi irindi harya ninde Jovia akaba yadutambagije muri iyi nzu tumushimira nagira ngo rero mbabwire impamvu y'iki gikorwa twaje gusura iyi nzu irimo ibice byinshi hari iri duka mubona imagaze mubona irimo ibicuruzwa bitandukanye hari n'atoriye hari n'izindi serivisi nyinshi batanga hano kwa Abu nagira ngo rero mbabwire amavu n'amavuko mu magambo make kuko tuzagira umwanya wo kuganira na Uwase Abu ayatwibwirire birambuye Abu Uwase ni umugabo wubatse utuye hano atuye mu Rwanda akaba no mu Bubiligi akaba yabaye mu Bubiligi ariko aza kuinvestisa hano nkuko natangiye mbivuga ariko muri ibyo byose afite amateka yihariye yatumye nza ahangaha no kugira ngo namwe muyamenye kandi mu musange mu bikorwa bye Abu Bakar rero mu magambo ahirinye bikaba ari Abu nyine Uwase avuka kwa se Gahigi Gahigi akaba yari afite aturiye inzu idoda iyo nzu idoda yayikozemo imyaka myinshi akaba ari umugabo wabaye mu buhunzi aza kuva mu buhunzi agaruka mu Rwanda nyuma yageze mu Rwanda haza kubaho ibihe bikomeye aza gufungwa mu byitso mu gihe yafungwaga mu byitso iyo minsi mu rugo iwabo ibintu byarahindutse kuko ise yari afunzwe ari we wari ubatunze ari we wabafashaga ibintu birahinduka nibwo abafashe icyemezo cyo kujya kuri aturiye aho se yadoderaga kureba uko ibintu byifashe aza rero kugenda amenya ibyiza akamaro k'iyaturiye hagati y'ako kazi n'umuryango ukuntu ako kazi kari k'abatunze avuga ati ngiye kugenda ngenda ndeba nange nzamenya ibi bintu ageraho rero abikunze aravuga ati umunsi umwe ibi bintu nzabikora nimba mukuru minsi irahita ise aza gufungurwa nyuma yuko se afunguwe ise Gahigi Abu yafashe icyemezo cyo kujya ku rugamba ajya gufatanya n'abandi kubohoza u Rwanda Uwase Abu Bakar avuye ku rugamba rurangiye agarutse mu gihugu yasanze bamwe bo bavukanaga na se Gahigi na nyina barishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi nyuma yaho rero urugamba rurangiriye yaje kufata icyemezo cyo kugarura bya bintu yari yemeje kuzakora uko byagenda kose kugira ngo arande homage ise Gahigi kandi akure n'icyo gikorwa yakundaga cyo kudoda nibwo afunguye iyi nzu igice cy'iyi nzu hari aturiye hakaba n'ahangacuriza ibyo badozi aba rero naje ngo nerekane ibi bikorwa babwire amateka y'uyu mushinga n'abazaza baje muri iyi nzu baje gushaka serivisi batanga ari imyenda badoda ari izindi serivisi bazahabwa bamenye n'amateka y'ahantu ibintu biba bivuye bamenye uko hari abana b'abanyarwanda bashyira imbere ibyiza bavanye mu burere bahawe reka rero mbatambagize gatoya mfatanyije na Kabatesi murebe ibikorwa mushobora kuza namwe bikabagirira akamaro ari imyenda ari inkweto ari amashakoshi meza n'inzu
igezweho ni inzu nziza y'imideri usanga mu mahanga akenshi na hano I Kigali ushobora kuza uvuye mu Rwanda rw'iyo rugari muri diaspora ukavuga uti mfasha agasakoshi kanjye gatoya ingere Kigali ndagira ahantu mbone unyambika mbone umpa serivisi zituma nshobora kujya mu bikorwa bitandukanye byaba ubukwe byaba akazi byaba mbese ahantu hose wumva ushaka kujya ukeye ndagira ngo mbabwire ngo hano muri Abu Shop ntacyo mushobora kuhaburira reka akabatesi adutambagize atwereke ibiri muri iyi nzu hanyuma mbararikire ikiganiro nzagira na Abu Bakar Wase washinze kandi uyobora iyi nzu na turiye yo kudoda nkuko mubibona rero iyi shati ifite logo y'intare ni ishati idoderwa hano kwa Abu Wase Abu Bakar ishati nziza nanjye niyo nambaye iyi nzu yambika umuntu akaberwa hari isa gutya hari amashati ya kake hari n'andi meza umuntu ashobora kugura ni inzu rwose y'imideri igezweho mu buryo bushimishije reka kabatesi atwereke muri make ibisigaye umwanya ni wawe yego karima urakoze nkuko wabivuze aya mashati nitwe tuyadoda tudoda twa dufite amabara atandukanye ndetse n'amapantaro tujya tuyadoda urabona ko hano harimo ipantaro yayo tugufata mezire tukakudodera uko ubishaka wowe aya ni amabara atandukanye y'aya mashati izi ni blazer zinazo nitwe tuzidoda tuba dufite amatisi turakwereka ugahitamo tisi ushaka na fashion uko ushaka ko tukudodera n'iyi ni blazer nk'uko ubibona tuba dufite size zitandukanye ku buryo buri muntu wese ari buze akisanga aya ni amashati yale biterwa n'uko umuntu abishaka hari njye tukudodera ipantaro n'ishati bisa byose turabikora n'izi ni blazer izi zose ni blazer tudodera abakiriya ndabona amakoti hejuru ahangaha n'amakoti ngaya hano hejuru izi ni full costume yego mbese nta kintu umuntu ashobora kubura hano nta kintu na kimwe waburamo hano yego tujye no hakurya turakomereza hano hirya aho inkweto ziri dufitemo inkweto z'abagabo n'abagore nk'uko mubibona dufitemo n'amabag inkweto nziza yego murakoze zose zigezweho rwose izi zose ni ziravanze z'abagabo n'abagabo ndabona ari ubwoko butandukanye turakomereza hano kuri akisesuwari hano dufite sentire dufite amakaruvati atandukanye ashobora kuba yajyana na buri kintu cyose wumva wifuza kwambara tukagira amashati atandukanye sayizi za buri muntu wese arisanga hano harimo ibindi bintu hano harimo amasogisi karuvati sentire kafurinkisi waleti mbese muri make buri muntu wese arisanga hano nk'uko ubibona aya ni sampo z'amatise tuba dufite twereka umukiriya agahitamo tise bitewe n'iyo yakunze tukamudodera tuba tuzifite zitandukanye izi nizo umuntu araza agafata gutya akavuga ati ndashaka umwenda ziba zifite kode tuzimenyeraho yego n'izi nizo tuzifite mu byiciro bitandukanye amatisi meza niyo avamo ariya makoti yose yego nk'ubu mvuze ndashaka ikoti muri iyi tisi niyo tukudoderamo mureba kode tugafata kode yayo tukakudodera yego hano hari ayandi buri yose iba ifite si byiza cyane hari ibara rijya gusa neza ariko ntabwo riba risa mu by'ukuri nk'aha biba bifite ahantu bitandukaniye buri bara na kode kode
akazi k'ubudozi na mufite amakode yanyu mukorera ni byiza cyane. Umuntu mbese aba araza akavuga ati dore tisinshaka mukajya muri atoriye mukamukorera mukamududira umwenda ujyanye na tayeri. Ahubwo nzava n'umunyambitse nanjye aya mashati ariko nzagura na kositimu muzamera ku giciro cyiza se cyane gutanga ku giciro cya buri wese yisanga. Urakoze cyane. Nk'aha ngaha urabona iyi ni blaza y'umukiriya tuba dufite kuko ataraza kuyifata, iyi nayo nitwe tuyidoda nk'uko uyibona. Ikoti ryiza. Abuti ikoti ryiza rwose. Iri ni ikoti mwidodeye muri atoriye ya Abu. Abu c'est bien. Urakoze. Yego, murakoze nawe.